mugabo we muraho muraho rewe pasiteri bekeraho njyewe pasiteri bekeraho nagiye nkumenyesha ko hari icyaha ukekwaho cyo gusambanya umwana w'umukobwa ni umwana w'umukobwa utarageza ku myaka y'ubukuru ntabwo ryiza ibyo ntabwo barabikera zawiburanisha ntagaragasuzuguro tuvuze ngo ubu bavuga ngo ni umukobwa barabeshya ni umudamu kuko dufite ibimenyetso yuko afite abana babiri barererwa kwa nyirakuru Gitarama hariya ibyo bimenyetso murabifite turabifite duhereye ku byemezo by'imidugudu na metre we nubwo hari imvugo arimo akoresha zigaragaza ko pasiteri Birekeraho cya kigomba kumuvaho bigaragara ko harimo n'imvugo zisebanya nk'aho avuga ko uwo mwana w'umukobwa afite abandi bana babiri nubwo bitazwi koko abo bana baba bafite ise mu buryo bwo kwihisha byagaragara ko na pasiteri Birekeraho waba narababyaye Bite wa mugabo we ko usoranye n'umudamu wa umwuka muje hano. Wabo Christian. Papa. Wa muyobozi. Ntabwo uyu ngo yari umwana wanje. Eh. Ahubwo uyu ngo ni ukuri kose rwose ni umwana wanje. Umwana wawe. Eh. Aratwite se cyane urwanda. Rwose ba uyu ndaje mu mugabo bitabire cyane rwose. Ndateka ko yaba ari wowe warankuriye amakosa nk'aya ngaya. Ariko nyakubaho. Nashaka ku buryo nazamwihanira jyewe. Ariko banje urebe umugabo yanyehereje hano agira inama yo kuza hano muyo. Ya urakoze cyane. Aha rero ugeze ni muri Libu. Kendo mugenda cyaha. Yego. Nitwa Sebatoza Metalike. Ni gukwakiriye. Hanyuma kandi ndagira mushimire kuba utagerageje kwihorera. Yego. Kuko kwihorera ni kimwe mu byahanwa n'amategeko. Yego muyobozi. Hanyuma se uyitwa nde? Nese kwa ukwisi. Kwa ukwisi? Yego. Uwo mukobwa witwa nde? Uyu mukobwa wanjye bamwita musanga Mureteye Isoni. Mureteye Isoni mu... Eh. Irindi? Kayimakenga. Afite imyaka ingahe ubwo? Uno mukobwa afite imyaka 13. 13? Rwose. Aracyari muto baramwimukiye. Noneho
Ubu kikibazo tugezeho tugiye kugikorera iperereza ryimbitse. Hanyuma uraba wihanganye ugenda ushake ibyemezo by'amavuko by'umwana kandi muramujyane kwa muganga bashobora gukurikirana ubuzima bwe sibyo. Hanyuma byanze bikunze nidusanga uriya mugabo uko bivuze tugasanga kimuhama rwose muzabona ubutabera bukwiriye urumva. Murakoze muyobozi. Ngaho ngaho mwirirwe mugira umunsi mwiza. Yego tugira amahirwe. Hano kuri polisi polisi wa mugabo pasiteri sinumva ngo yageza aha munzane njye kumubaza muraho wa mugabo we muraho muraho rero pasiteri birakiraho njye pasiteri birakiraho Pase birakira hano ugeze ni mu bugenzacyaha ni kuri Libo amujya wumva ndamwumva ndamwumva wapo hanyuma se nge nitwa Sebatoza Metalike ikikugenza hano se waba ukizi ubwo ni ugusenga twese oya ye ntabwo ari ugusenga reka twatsinze amavuta tuba tuzi ko ari ugusenga hose oya pase ntabwo ari ugusenga ahubwo nagiye nkumenyesha ko hari icyaha ukekwaho cyo gusambanya umwana w'umukobwa ni umwana w'umukobwa utangiza ku myaka y'ubukuru ntabwo ryiza ibyo ntabwo barabishyira pasiteri barabishyira baranakeka ko waba waramuteye inda nta mupasiteri uteye inda ahubwo atera imigisha ishimo ariko ntabwo pasiteri uteye inda ok pasiteri ndagira ngo nkumenyeshe ko rwose ntabwo ndi kugushinja icyaha kandi ndakumenyesha yuko hano ugeze ntiwemerewe guhohoterwa na mba haba ku mubiri ndetse no ku bitekerezo ni akanyamuneza ahubwo none se ko nagira ngo ntangire nkubaze waba witeguye gusubiza cyangwa waba ukeneye umwunganizi ko numva ari kigali cyo cyaha kirekire ndashaka umwunganizi ntabwo wabivamo ntabwo nabivamo ok noneho ubwo ukeneye umwunganizi reka ngo hakanya ugende muzabanze muvugane tuzuzanye ahubwo muramukuze polisi bumusubije hari ahitwa hanyuma ubona ya minsi itanu igenwa n'itegeko irimo kugenda ishira reka kiriya kirego nyohereze mu bushinjacyaha bubashe kuba bwagikurikirana saya gutangira akazi geze Paris Daniel Omono karibu cyane aba mugabo ngiye kukubaza ngiye kukubaza mwiteguye kunsubiza turagusubiza rwose nawe pasiteri birekeraho pasiteri birekeraho hano rero mu bushinjacyaha genda umushinjacyaha ngiye kukubaza niba wumva uri bunyisubirize uransubiza ariko mfite umwunganizi uri bwiramuzanye rwose ubwo nawe ushobora kunsubiza mu gihe wowe utansubije nta kibazo wowe pasiteri birekeraho urakekwaho gufata umwana w'umukobwa ku ngufu tujije imyaka y'ubukure witwa Murekeye Soni Clementine ndabihakanye ntabwo mbizi rwose ibyo byo urabihakana ushingiye ku ki oya ari n'ahandi bantwaye niba ari muri hibu niba ari yeye ariko ya nta mpasiteri
Pasteri birekeraho arahari egera imbere ayiye amikini hano imbere y'umucamara Pasteri tiro witeguye kuburana niteguye amazina y'umwunganizi ninde Metre Ruziriza Pasteri birekeraho urakurikiranwaho icyaha cyo gufata umwana ku ngufu kamuteri bicho cyabura abantu cyemera cyangwa umuntu gihe oya na ndagihagara ikaduye ijambo umushinja cyaha agira icyo bivugaho murakoze nyakubahwa presidente y'iburanisha uyu mugabo Pasiteri Bireteraho mugeje hano imbere yanyu kubera icyaha akurikiranweho cyo gufata umwana w'umukobwa ku ngufu witwa Murekezane Clementina tuje imyaka y'ubukure aba yaramuteye inda niyo mpamvu nyakubahwa perezidante w'urukiko tumugeje hano imbere yanyu kugira ngo akurikiranweho icyo cyaha murakoze Pasiteri Bireteraho wadusobanurira muri make uburyo icyo cyaha wagikoze ndabeshyerwa rwose nyakubahwa muyobozi ndabeshyerwa reka duhe ijambo umwunganizi agira icyo abivugaho murakoze nyakubahwa perezidante w'iburanisha turabamenyesha neza ko uyu mukiriya wacu twunganira cyaba murega ari kinyoma aho ubushinjacyaha bugaragaza yuko yaba yarafashe umwana w'umukobwa yagiye aho kubasengera ubundi akava kuba amufatiye mu giterane ibyo ni urujijo ariyo mpamvu turimo kugenda dushaka ibimenyetso simusiga bigaragaza ko umukiriya twunganira ari umwere murakoze Pasiteri Bireteraho turakubita yuko yemerewe icyaha ugasaba imbabazi ubwami n'ubwongezi bwawe murakoze nyakubahwa perezidante y'iburanisha uyu mugabo wa Pasiteri Bireteraho bitewe n'uburemere bw'icyaha akurikiranweho turifuza yuko ubushinjacyaha mwaba mumufungiye by'agateganyo kubera yuko kiriya cyaha kiremereye nyakubahwa perezidante w'urukiko ageze hanze ashobora guturuka cyangwa tukasibanganya ibimenyetso ku bw'ibyo rero turasaba ko yafungurwa agakurikiranwa ari hanze nta mpamvu yo kuba ngo yacika ubutabera murakoze urubanza rwa Pasiteri Bireteraho rurapfundikiza ku itariki 22/09/2019
Pasteur birekiraho arahari. Egera imbere. None tariki 22 z'ukwa 9 2019 tujye gusoma urubanza rwa pasiteri birekiraho. Urukiko rw'ibanze rwa Nyamugirira ku cyiciro cyarwo rwaburanishije imanza z'inshinjabyaha rufashe icyemezo 0028 kandi 2019 TB Nyamugirira kwifunga n'ifungura by'agateganyo. Rushingiye ku ngingo ya 98 agaka mbere na ka kane na ka gatatu k'itegeko 30 y'ukwamara 2018 kerekeye imburanishirize y'imanza nshinjabyaha. Icyemezo cy'urukiko rwemeje ko hari impamvu zituma afungwa by'agateganyo Pasiteri Birekiraho. Rwemeje kandi rutegetse ko Pasiteri Birekiraho afungwa by'agateganyo mu gihe cy'ukwezi kumwe muri gereza. Nuko byemejwe kandi bisubiye mu ruhame n'urukiko rwa Nyamugirira kuwa 22 z'ukwa 9 2019. Urukiko ributsa ababuranyi ko kujurira ari imisita. Senyora hano. Iminsi imanza ko ziri kuba nyinshi ariko ntacyo kuva turimo gushaka gutanga ubutabera nta kundi bigomba kugenda. Uru rubanza rw'umuntu wahuye uyu ni Wabugesera namwitiranyije n'uwahuye ntacyo ibimenyetso narabibonye. Aya ni amafoto yo kwa wa mugabo twakorewe urubanza ariko ntacyo runarwo tugomba kurukurikirana. Bivuze ngo hano dufite imanza tugomba gushinja nyinshi nta kibazo. Pasiteri Birekiraho arahari egera imbere. Pasiteri Birekiraho wavutse mu gihumbi kimwe 1967 mwene Gasana na Nyirantore uwo mwirondoro wawe niwo rwose. Pasiteri Birekiraho ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye hano Nyamugerera
uragushinja kuba warasambanyije umwana w'umukobwa utarageza ku myaka y'ubukurukana muterinda cyaha urakemera ntabwo nkemera rwose witeguye kuburana ndaburana pe noneho reka ijambo turiho ubushinjacyaha wumve ibyo wakurega murakoze nyakubahwa perezida w'iburanisha urukiko ku rwego rwisumbuye rwazanye ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwazanye pasiteri Birekeraho imbere y'urukiko rumurega icyaha cyo kuba yarasambanyije umwana w'umukobwa kamutera inda hakaba hari ibimenyetso dushingiraho dushinja pasiteri Birekeraho ibyo byaha harimo icyemezo cyatanzwe na muganga kigaragaza ko umwana w'umukobwa yari atwite hakaba hari n'icyemezo cya dogiteri wahuguwe agahabwa n'impamyabumenyi cyemeza yuko uyu mwana w'umukobwa koko yari afite inda kandi yasambanyijwe hakaba hari n'icyemezo kigaragaza imyaka y'amavuko nk'uko mubibona ngaho muri dosiye ku rupapuro rwa 28 aho bigaragara yuko umwana koko yari atarageza imyaka y'ubukure ibyo byose tubikusanyirije hamwe tugasanga ari ibimenyetso bishitikanya nta shitiko pasiteri Birekeraho agomba gukurikiranwaho iki cyaha kaba ariyo mpamvu twamuzanye imbere y'urukiko ngo abikurikiranweho murakoze pasiteri Birekeraho shingiye ku byo ubushinjacyaha bukurega hari cyo watubwira muri make uburyo icyaha wagikoze burambeshye rwose n'igihe yavuze nagiye nari mu giterane mu majyaruguru nari mazeyo nk'ukwezi kose reka duhe ijambo umwunganizi wawe murakoze nyakubahwa perezida w'iburanisha aha ndabamenyesha ko ari Maitre Ruziriza mbibwira yuko kuva muri RIB ubushinjacyaha uyu mukiriya nunganira twari kumwe ariko tumaze kubona iyi dosiye twashatse ibimenyetso bicukumbuye nyakubahwa perezida w'iburanisha ntagaragara agasuzuguro tuvuze ngo ubu bavuga ngo ni umukobwa barabeshya ni umudamu kuko dufite ibimenyetso yuko afite abana babiri barererwa kwa nyirakuru Gitarama hariya ibyo bimenyetso murabifite turabifite duhereye ku byemezo by'imidugudu akagari n'umurenge kandi ikindi aho ubushinjacyaha buvuga ngo yarasambanyijwe nibyo koko ariko ibyemezo bya muganga ugaragaza ko yasambanyijwe niwe ntabeshya kuko no gutwita aratwite ariko izo nda ntago ari za pasiteri Birekeraho ikindi ni uko dukomeza kubereka aho bavuga ngo yamufatiye mu giterane ahandi bakavuga ngo yamufatiye iwabo mu rugo agiye gusenga pasiteri Birekeraho ari mu giterane mu majyaruguru igiterane cyamaze iminsi itatu nk'uko muza kubibona kuri CD nyakubahwa perezida w'iburanisha mukabona aho yarahererereye ikindi tubasaba ni uko kugeza ubu tuvugana uwo mudamu yamaze kubyara twanasaba yuko hazafatwa amaraso ye y'uwo mwana n'uwo bavuga ngo ni se hakagaragara ibimenyetso simusiga murakoze nyakubahwa perezida w'iburanisha urukiko rumaze kumva ku mpande zombi haba urega ndetse n'uregwa ijambo turishubije ubushinjacyaha murakoze nyakubahwa perezida w'iburanisha pasiteri Birekeraho nubwo arimo ahakana icyaha arimo aragenda agihunga kandi akizi na Maitre we nubwo hari imvugo arimo akoresha zigaragaza ko pasiteri Birekeraho cyaha kigomba kumuvaho bigaragara ko harimo n'imvugo zisebanya nk'aho avuga ko uwo mwana w'umukobwa afite abandi bana babiri nubwo bitazwi koko abo bana baba bafite ise mu buryo bwo kwihisha byagaragara ko na pasiteri Birekeraho waba narababyaye nyakubahwa perezida w'iburanisha mu iperereza twakoze hari impapuro twavanye kwa Birekeraho zimwe zagendaga zigaragaza ko Birekeraho yagendaga yandikirana n'umwana w'umukobwa hari n'amafoto twebwe bwacu twiboneye murayabona nyakubahwa perezida w'iburanisha ayo mafoto hakaba hari n'abatangabuhamya bagiye badushyikiriza inyandiko ibyo byose tubiteranyirije hamwe nyakubahwa perezida w'iburanisha dusanga bishimangira ko pasiteri Birekeraho agomba gukurikiranwaho ibi byaha tukaba dusaba ko kubw'uburemere bw'ibyaha pasiteri Birekeraho akurikiranweho
yahanwa hakurikije igitabo cy'amategeko nimero 33/2018 agahabwa igihano cya burundu ari muri gereza nkuru murakoze nyakwa perezida w'urukiko mwakire tubashikirize nibyo bimenyetso byose twagiye dukoresha murakoze Pasteur Birekeraho ushingiye ku cyifuzo cy'umushinjacyaha ku bihano bagusabiye aricyo wongeraho nakongeraho no kurenganurwa kandi nanone mugapima n'amaraso yanjye ntahuriye nayo uwo mukobwa n'uwo mwana bavuga metri hari icyo wongeraho cyo twongeraho nyakubahwa perezida w'iburanisha nuko aho ubushinjacyaha bugaragaza inyandiko avuga zuwitwa Birekeraho babirekeraho muri uru Rwanda ni benshi ibyo bigomba kumenyekana nabyo kuko tsubwa mbere uwo mubyeyi abona abantu akabitira abo bana batazwi ahubwo twavuga neza yuko baba bashaka indonyi kuri abo bantu ibyo rero bizatukumburwa murakoze kuba perezida w'iburanisha urubanza ubushinjacyaha bwaregagamo Pasteur Birekeraho rurapfundikiwe rukazasomwa kuri 22 z'ukwa 10/2019 saa 8 z'amanywa yanafashe kirimenti egera imbere urukiko rwisumbuye rwa Nyamugerero ku cyicaro cyarwo aho rukorera rugiye gusomera mu ruhame urubanza rwaciwe kwa 22/10/2019 aho ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwaregagamo yanafashe kirimenti icyaha cyo guhozo bashakanye ku nkeke kunywa ibiyobyabwenge byo mu bwoko bw'urumogi ndetse no gutanga ruswa y'amafaranga urukiko rumaze gusuzuma ikirego cyatanzwe n'ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwabihaye agaciro urukiko rushingiye ku ngingo ya 62 y'igitabo cy'amategeko ahana ibyaha cyo kuwa 30/8/2018 iyo ngingo ivuga ku bijyanye n'uruhurirane rw'ibyaha rurasanga byanafashe kirimenti mu byaha ari gukora bitatu igihano gifite uburemere kuruta ibindi aregwa ni igihano cyo kunywa ibiyobyabwenge kurutuna ndetse no kurokora kwiza bitewe rero n'uko atemera icyaha nkanagisabira imbabazi urukiko rumuhanishije igifungo cy'imyaka 20 muri gereza nkuru nuko rukijijwe mu ruhame none kuwa 22/10/2019 urukiko rwibukije ababuranye ko kujurira bikorwa mu gihe cy'iminsi 30 Pasteur Birekeraho gira imbere Pasteur Birekeraho urukiko rumaze kwiherera rugasuzuma ikirego cyatanzwe n'ubushinjacyaha aho bwaregaga Pasteur Birekeraho icyaha cyo gusambanya umwana w'umukobwa utarageza ku myaka y'ubukure witwa Murekezo ni Clementine ndetse akanamutera inda urukiko rusanze nta shingiro icyo kirego gifite uhereye mu kwivuguruza kw'ibyemezo by'amavuko byatanzwe n'inzego z'ibanze zivuga ko umwana afite imyaka 13 mu gihe mu irangamuntu ya papa we byerekanye ko afite imyaka 23 y'amavuko bityo rero uko kwivuguruza kw'ibyo byemezo binyuranye urukiko rwasanze biha amahirwe nyir'ukuregwa icyo cyariwe Pasteur Birekeraho bitavanyeho ku icyemezo cya muganga cyerekana ko umwana atwite kandi hatwita uwasambanije urukiko rushingiye ku bisubizo by'ikizamini cya muganga wemewe na leta by'amaraso cyangwa uturemangingo byemeje ko amaraso y'uwo mwana nta sano afitanye namba na ya Pasteur Birekeraho bita ko ari we se w'uwo mwana watewe inda
urukiko rero rwemeje ko pasiteri Birekeraho ahanaguwe icyaha yarakurikiranwe. Urukiko rwemeje kandi rutegetse ko pasiteri Birekeraho agomba guhita afungurwa urubanza rukimara gusomwa. Nuko rukijijwe none mu ruhame none kuwa 22 z'ukwa 2019. Thank you Jesus. Goraman. Karame karame. Hey, ngwino hano tuhereze komande yacu. Eh, amakuru Goraman. Meza ni meza. Eh, watuzanira gafanta? Eh, ndabanza nta cyozo kara hafi. Eh, buri muntu hano umuhereze cya afata. Eh. Eh. Ya ya. Anga icyaka cyakimeze nani. Eh? Eh. Nacyo kurya kiri buzera mukanya tuza kukibona. Buraman urakoze cyane. Ubwo nawe baguhereza bakurinze. Mwese mushire cyaka kari kameze neza. Aya yesa akoze ibitangaza. Yewe yesa akoze ibitangaza rwose. Atashira atashira. Aya. Katora mugo pasteri mugo jaga tunzo na jima. Tangaza wakanda. Yewe wewe. Mba yangu mna raka mugo. Neka mbaki. Mu pasteri tu patuna mugo bato. Achi se mu vijenye. Aku rakuba tu tiri jenza kama. Aya hawa chete. Pastor, you are a pastor. Ubutabera burakora. Soma kapanta. Burakora.